izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, Amen. Shalom, Kristo Yesu akuzwe. Turi kuwa gatatu tariki ya 30 kwezi kwa 8 2023. Turahimbaza abatagatifu Fiacre na Gaudensia, abizihiza basi n'ababo bifurije umunsi mwiza. Isomo rya mbere turisanga mu ibaruwa ya mbere Mutagatifu Pawulo intumwa yandikiye Abanyatesaloniki mutwe wa 2 murongo wa 9 kugeza ku 13. Bavandimwe, muribuka imvune n'imiruho yacu igihe twabamenyeshaga inkuru nziza y'Imana. Ntitwaburaga gukora ijoro n'amanywa kugira ngo hatagire n'umwe tugora. Pawulo Mutagatifu si wa muntu wabayeho umudendezo nta kibazo afite, ariko imiruho ye, ingorane ze, ibibazo bye byose abyemera kubera abandi kugira ngo yitangire abandi. No muri iyi si nta cyiza wageraho utavunitse. Akenshi burya urukundo rugendana no kubabara. Ntiwakora icyiza nta kintu wigomwe, ntiwagera ku ntego utagotse, utarushye, utababaye, ntiwatanga umunezero utagize ingorane ugomba gusimbuka. Ariko burya icy'ingenzi ni ukumenya ukorera. Iyo ukorera Imana, imiruho n'imibabaro yo muri iyi si ntabwo bigupfira ubusa, ahubwo bikuviramo imbaraga zo gukomeza urugendo wemye, kuko ijambo rya nyuma ni umutsindo wa Kristo. Uko Kristo yatsinze niko adutsindira, niko atuneshereza, kandi niwe mbaraga zacu. Na Pawulo rero nizo mbaraga yishingikirije, kandi n'ukuri uwizera nakorwa n'isoni. Pawulo rero arabihamiriza Abanyatesaloniki akababwira ati, yemwe uko twifashe hagati yanyu tubabara kandi tukababera intungane, intabera n'indahemuka, mwebwe abemera mushobora kuduhamya, kubihamya ndetse n'Imana ubwayo. Atanze ikimenyetso Imana ubwayo n'abavandimwe. Kandi muzi uko twahuguraga buri muntu nk'umubyeyi mu bana be, tubashishikariza, tubatera inkunga, kandi tubingingira gutunganira Imana iyo ibahamagarira ingoma yayo n'ikuzo ryayo. Ngiki gituma tudahwema gushimira Imana kuko mwakiriye ijambo ryayo twabigishije nk'uko riri by'ukuri, koko ntimwaryakiriye nk'ijambo ry'abantu ahubwo nk'ijambo ry'Imana rigaragariza akamaro karyo muri mwebwe abemera. Pawulo Mutagatifu rero yiyerekanye uko ari, kandi ni umubyeyi uhangayikiye abana, kandi ntacyo yishinja imbere yabo kuko yakoze ibishoboka byose kugira ngo inkuru nziza igere ku bantu bose, igere ku Banyatesaloniki kimwe n'ahandi hose yanyuze. Ariko ntabwo byamworoheye. Burya iyo uzi uwo wakurikiye, iyo uzi uwo ukorera, ntunanirwa. Pawulo Mutagatifu ntananirwa kuko uwo yakurikiye ni we umutera imbaraga. Muvandimwe, nawe niba warakurikiye Kristo ntuzigera unanirwa, kabone n'ubwo wahora n'ibiguca intege bimeze gute. Uwukorera arakureba kandi ni uwo kwizerwa. Turazirikana Zaburi 138:8, Mana yanjye undeba mu ntebe z'umutima ukamenya wese. Nyagasani arakuzi, azi ibyawe kandi abyitaho. Ivanjili Ntagatifu yo turayisanga kwa Matayo 23:27 kugeza kuri 32. Muri icyo gihe Yesu aravuga ati, nimwiyimbire bigisha amategeko n'abafarizayo b'indyarya,
mwe mumeze nk'imva zirabye ingwa inyuma ni nziza naho imbere zuzuye amagufa y'abapfuye n'ibihumanya by'ubwoko bwose. Bavandimwe, abantu benshi barwanira gutunganya inyuma. Iyo urebye abantu inyuma uko bameze, uko bagenda, ntushobora gutandukanya umubi n'umwiza. Ntushobora kumenya ufite urwangano n'utarufite. Ntushobora kumenya ufite urumuri n'ufite umwijima. Ariko biranyuranye, ufite urumuri agenda n'ubuzima, ufite umwijima agenda n'urupfu. Ibyo kandi Imana irabireba ikabicengera ikabisobanukirwa. Niyo mpamvu burya kubeshya ni ukwibeshya ubwawe, kuba mu kinyoma ni ukwibeshya ubwawe. Burya nta muntu n'umwe unyuranya n'umutima we uba mu mahoro. Ibyo ugaragaza inyuma iyo bitakuriho, iyo utabituyemo, iyo utabikora, n'ubundi ntibyaguhesha amahoro. Kuko abantu ni bagufi cyane kandi sibo bazaguha ijuru. Imana ukorera ireba umutima ikareba n'inyuma. Muvandimwe, niba ubaho mu buryarya, niba ubaho mu kinyoma, niba ubaho mu ngeso mbi ariko imbere y'abantu ukagaragara nk'intungane, nagira nkubwire ngo uragowe. Hari igihe abantu baza kundeba bakavuga ati mfitanye ikibazo na kanaka, ariko kanako imbere y'abantu uwo muntu akambwira ati n'uwabivuga ko yakoze ibi ntawabyemera. Birashoboka ko nawe umeze gutyo imbere y'abantu, uri inyangamugayo, abantu bagukomera amashyi, abantu babona uri umuntu utagira amakemwa, ariko imbere y'Imana mu Mana y'urumuri ibona byose byihishe ikabizi neza ko utari mu kuri. Kandi nawe umutima wawe ukaba ubizi neza ko utari mu kuri. Nagira ngo nkubwire ngo uriho uricukurira umwobo, uriho uricira urubanza rw'iteka, kuko hari umunsi tuzahagarara imbere y'Imana, buri wese agaragare mu byo yavuze, mu byo yakoze, maze ukuri guhishe kujya ahagaragara. Ese uwo munsi uzawuhungirahe? Ese uwo munsi nzawuhungirahe? Reka twikiranure n'Imana, tubeho uko tugomba kubaho, hanyuma imbere yacu muri twe mo imbere mu mutima hase n'inyuma aho abantu babona. Yesu rero yaburiye abigishamategeko n'abafarizayi abashinja uburyarya nk'uko n'uyu munsi agushinja wowe ububamo. Nawe uri umufarizayi, uri umwigishamategeko. Yesu rero ati nimwihimbire abigishamategeko n'abafarizayi b'indyarya, mwubakira imva z'abahanuzi, mugasukura ibituro by'intungane, mukavuga ngo iyo tubaho mu gihe cy'abasokuruza bacu ntituba twarafatanije nabo kumena amaraso y'abahanuzi, bityo mukihanya mwebwe ubwanyu ko muri abana babishe abahanuzi. Ngaho nimwigane basokuruza banyu maze mubarenza ubugome. Yesu arabashinja ko barengeje ubugome abasokuruza babo. Bavandimwe, birashoboka ko nawe cyangwa njyewe dufite ubugome, ariko tukagaragara nk'aho turi intungane. Reka dusabe Imana soko y'urumuri idukize icyitwa ubugome cyose. Muri iki gihe wumva ubugome hirya no hino, ubugome bw'ababeshyira abandi, ubugome bw'abahimbira abandi, ubugome buturuka ku ishyari, ubugome buturuka kutiyakira, ubugome buturuka ku mutungo n'ahandi. Nyagasani, ngwino dukize ubugome, kandi twumvishe ko uri Imana isobanukiwe buri muntu wese, imureba imbere n'inyuma. Aho gutinya abantu tugutinye, kandi tugutinya dukore icyiza. Muvandimwe, tinya Imana
kuko Imana imenya byose ikabicengera ndetse na bya bindi ukorera mu mwijima na bya bindi bitaza umuntu n'umwe byo irabizi kandi umunsi umwe izakubaza impamvu wabikoze nyagasani rero kubera urumuri kandi aguhe n'imbaraga zo guhaguruka mu kibi cyose ukora Yesu n'urumuri rw'amahanga ntabwo yaje kuducira ubanza ubwo yaje kugira ngo tugire ubuzima akwiyereke kandi umugisha we uguhoreho urakabaho ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amina.